Have, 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 have! Nakubonye, ntusubire, ntusubire. Akira. Oh Akira. my days. Akira impeta yawe, akira. Ndashaka ko tubirangiza. Akira, akira. Ese habaye iki? Oya, akira, nabirangije. Urabona igihe wampereye, uracukura. Oya, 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 genda, igendere. Oya, icyo nakubwira cyo, ndananiwe, ndananiwe. Oya, oya, ndananiwe, ndananiwe. Ugiye kwa nyoko, ibyumweru 2 nibishira uzabone kugaruka, nanjye nduhuke. Ariko se ubu ko nta kandi kazi ndi gukora, nta kandi kazi ndi gukora, ugende neza kandi mubi waje ubizi ko nshoboye. Umva izo ngo. Neza neza n'umusatsi wawe n'ukuntu umeze neza neza nk'ibure neza, nkubonamo agapfunyika k'urumogi. Kandi noneho ko akunda yirakaje ameze ko umeze neza nk'urumogi ruvuye i Goma cyangwa se ruvuye ku Gisenyi, rumwe bita sangrene, rumwe rwiza rutarimo imbuto. Hi wo kabisa iyo nkubonye. Noneho abanywa itabi iyo bambonye bo bambonamo définition y'ibyo bahita babona bashaka. Bakurori. Ariko rata ni abasirimu, ni ukuvuga ngo aka ni akabindi ka kizungu. Munyagwa nta no kumpa n'utuzi twariwe, iyo utibeshye ngo nzane iruhande rw'aka kabindi kawe. Kundura wazanyijanira mu mugi. Urumva njyewe nda nubwo ndi munini, niyo utanyicaza hari ahandi cyangwa hari ukanjira ahandi inyuma bitaga muri butu, njyewe nta kibazo rwose, nanakwiramo ukangeza mu mugi ukambara ifite. Urasa neza nk'umwumbati bageretse ku bishyimbo wabiriwe. Iyi misatsi yameze nk'imizi y'imyumbati. Noneho neza umeze nk'umwumbati w'umubiri wa wundi w'umushikure bawushikuye ukiri wose udafite ikibyari. Neza umeze nk'icyumbati cyabiriwe n'ibishyimbo, neza bya bishyimbo bimwe bifite ingufu bita mutiki. Ibyo uvuze byose nawe wowe usanga ibintu by'abakire gusa. Iyo nkubonye nkubonamo nk'ikizuru cya tata. Mva kuri wese ngo byasu byasu, naba nshyizeho igikoma ngo byasu byasu, naba ngiye koza umwana ngo uvayo ngo tugire ibyo, nabivamo. Noneho rero niba ari ibyo ngibyo, reka tubyumvikaneho. Ngiye kuguha timetable. Ugize ngo Uza. Ariko nta kuri tukayikurikiza yesu mebuze wa gahunda nizera ko hasigaye amasegonda. Noneho twashimye Uwiteka Imana ko Number one.